ibijyanye n'ikinyarwanda ibijyanye n'amateka y'u Rwanda ndetse n'ibijyanye n'umuco nyarwanda uyu munsi rero twabateguriye ikiganiro kindi kidasanzwe kijyanye no gucukumbura amagambo y'ikinyarwanda akoreshwa ariko mu by'ukuri akaba ari amagambo y'amatirano na magambo akoreshwa buri munsi mu buzima bwa buri munsi ariko yagiye aturuka mu ndimi zitandukanye turi kumwe rero n'umutumirwa hano tugiye kubiganiraho twungurana ibitekerezo kugira ngo twese tumenye koko inkomoko y'ayo magambo umutumirwa wacu akaba yitwa Aldo n'itwa Aldo murakoze murakoze cyane rero Aldo kuba uri kumwe natwe kuri uyu munsi tugiye rero kuganira kuri ayo magambo turahera ku ijambo imodoka ni ijambo dukoresha buri munsi ngo nagira ngo nkubaze se imodoka waba uzi ngo ni ijambo rituruka hehe sonde amagara imodoka iyo kunekereza imodoka rero harimo motoka motoka uko ntekereza rero ni ijambo rishobora kuba ryaraturutse muri cyongereza cyongereza motoka rero hari amagambo nyine bagiye bakura mu zindi ndimi nyine bakagenda bayita ikinyarwanda abantu bakayamenyera ariko yaravuye mu zindi ndimi so motoka imodoka Gorero n'umuntu uvuga icyongereza nawe wakumva ijambo imodoka nawe biba byiza kumenya ko byavuye mu rindi ijambo ry'icyongereza imodoka kugira ngo bimufashe no kugira ngo iryo jambo aryibuke irindi jambo rero turacyari mu byanye n'ingendo bisi naryo ni ijambo rikoresha mu buzima bwa buri munsi ariko se wabuze aho byavuye bisi uko ntekereza bisi ni byaturutse mu cyongereza igifaransa byaturutse mu gifaransa turabitera nyine riri ikinyarwanda mu gifaransa ubwo ni bisi ni ijambo ry'igifaransa bisi ariko twe twivugira bisi cyangwa gufata bisi ni nyabugogo nyine gufata bisi ni ijambo ry'igifaransa irindi jambo rero nanone tushaka kubagezaho ni ijambo tagisi turacyari nanone mu ngendo mu buryo butwara abantu n'ibintu tagisi naryo ni ijambo wumva ko ari ijambo ry'iritirano tagisi rero uko ntekereza naryo ni iritirano nk'uko yabivuze ni ijambo ryaturutse kuri igifaransa cyangwa se cyongereza igifaransa ariko je vais prendre un taxi. Je vais gufata taxi. Tagisi. Ugasanga rero nk'umuntu aje mu Rwanda aravuga ati ndashaka kwiga ikinyarwanda ariko ukamubwira uti ese akavuga ati tagisi taxi babivuga gutse mu kinyarwanda ubwo uti ni tagisi. Je gufata tagisi. Ukamworohera rero kubyina. Iri jambo ni isoko. Isoko ngiye ku isoko riri he ijambo isoko ni ijambo naryo ryitirano isoko ko mbitekereza cyangwa se uko dusa tubizi isoko ni ryaturutse ku mvugo y'igiswahili yitwa soko naenda sokoni ngiye ku isoko ni ku isoko nyine ngiye guhaha ku isoko rero ryaturutse mu giswahili sokoni ariko izo ndimi zose urazivuga ngeze igiswahili icyongereza igifaransa n'iringara ndabizi lingala indimi zo muri kongo birakorohera rero kumenya aho amagambo yagiye aturuka kuko uba uzi neza ko wayakoresha muri izo ndimi irindi jambo ni moto iyo uvuze moto akenshi moto ni ijambo rikoreshwa n'abantu bose bose mu gihugu bakoresha buri munsi abakongomani abanyakenya abagande abanyarwanda moto ni kintu iyo uvuze moto umuntu atabimva icyo ushatse kuvuga kuko moto yaturutse kuri igifaransa ni igifaransa uko mbizi ntekereza ko ari motocycle akaba ari ijambo ry'icyongereza ariko tukarihina tukava moto ngiye gufata moto aho kugira ngo uvuge ngo motocycle ukavuga ati nshaka gufata moto mu buryo bwo kurigira kurihina kugira ngo ribe ritoya irindi jambo ni ishuri ishuri naryo ni ijambo ritari irya kera cyane naryo ryagiye rituruka mu ndimi z'amahanga ishuri iyo uvuze ishuri rero mpita ntekereza ikidage
Kidage ndakize. Ndese uvuze ngo ishuri witombamo ni shule. Shule. Ni kidage se. Nge nzi ko ari kidage cyangwa igiswahili namu no igiswahili bavuga ngo shule. Ni no mu giswahili barikoresha so ni kidage ni shule. Ako yakomotse mu kidage. Muri ya myaka ya kera ababirigi bakeza baza gukoreza Afrika abadage baza gukoreza Afrika bashobora kuba baravuze ayo magambo cyangwa se natwe tukaba twaragiye bagahita baheraho ngo bagatuvuga ati no ishuri ni ijambo muri capati naryo ni ijambo dukoresha buri munsi capati kacapati turakazi turagakunda ukavuga ati wenda nk'urugero ngiye muri resitora yitwa Shishikara ngiye kunywa ngiye kurya na kwa musore ngiye kurya capati ngiye kurya capati capati ni ijambo rikoreshwa ahantu hose mu Buhinde usanga iryo jambo ntabwo ari ikinyarwanda byanze bikunze kuko ntabwo ari amagambo aba yarabayeho kera ubu ugiye muri Congo ugasaba capati nta gusobanura ahita yumva ko ni capati muri Tanzania muri Uganda muri Kenya ni capati ijambo mpuzamahanga ahantu hose wherever ntekereza ko ari ijambo ryo rifite inkomoko mu Buhinde muri Hindi mu rurimi rwabo nabo ko bazikoresha cyane ijambo ikayi naryo ni irindi jambo naryo kuva ngira ngo navuka rwose ni ijambo ikayi ariko njye sinari nzi ko ari ijambo riritira ariko nyuma iyo umaze kwiga indimi niho uhita ubihuzwa ngo uti byanze bikunze ijambo ufite aho ryavuze wakubwira aho ryavuze ikayi uko mbitekereza cyangwa se uko dusanzwe turikoresha ikayi kaye cyangwa se le kaye kwa ngo ni kaye nyine yaturutse mu rurimi rw'igifaransa kaye le kaye hanyuma se ifiriti ifiriti rero mu kinyarwanda nyine na iki giterano ariko ifiriti ahantu yakomotse ni wazwe ry'igifaransa n'ubundi ni igifaransa oui, du français, le monde est frites. Et frites. Frites. Sur le bord des frites et ferites. Et ferites. Et parce que je veux des frites. Chaka et ferites. Ah, ok. Ubugari. Ubugari. Ugali. Ugali. Ubugari. Les gens bourgeois, tout le temps, vous dites quoi, Yeri. Nataka ugali, nataka kula ugali, nataka songa ugali, chaka gusonga ubugari. Ni igiswahili yakomotsemo twe bigeze hano mu Rwanda tuvuga ati ni ubugari cyangwa ubugari cyangwa ubugari hano hose none se ubugari hari ubugari bw'imyumbati hari n'ubugari bw'amasaka hari ubugari ari kawunga ubugari bw'ibigori usanga rero bigiye bifite amazi atandukanye ni ukuvuga ngo ukuntu bimeze ushaka kujya nko muri resitora ahantu ukavuga ati nshaka ubugari ariko mu by'ukuri utavuze ngo nshaka ubugari bumeze gutya na gutya ntabwo utumye yamenya ubugari ushaka ubugari kuko hari ubugari bukoze mu ntuza mu ngano buba mu ngano hari ubukoze mu ngano hari ubugari bukoze mu bigori ubwo ni kawunga hari ubugari bukoze mu myumbati ubwo bugari ni nire bufite ubugari mbese ni bwinshi ni terime mbese ikubiyemo uburyo butandukanye bwo guteka ayo mafu ariko ubugari hano mu Rwanda tuvuga ubugari kenshi dukoresha imyumbati ako gaturutse he muri mu giswahili ubugari ni giswahili okay rindi jambo rero dufite ni amazi ndabona nawe ufite agakombe kamwe ndi kunywera amazi amazi rero turayakoresha buri munsi nayo ni ijambo dukoresha mu buzima amazi ni ubuzima nkuko tujya tubivuga ariko naryo ugasanga ni ijambo ryaturutse mu rundi rurimi amazi rero nta muntu utayazi abantu bose bakoresha amazi kunywa amazi amazi uko mbitekereza amazi yaturutse mu giswahili mu giswahili watu wenda nataka maji naenda kunywa maji ngiye kunywa amazi suba ni giswahili maji amazi murakoze cyane rero ubwo lisite yacu twari dufite niyo ngiyo kuri uyu munsi ariko tuzakomeza tubageze kuko amagambo y'amaterano turayafite cyane mu kinyarwanda kandi twahuye n'umunyendimi rwose uvuga indimi zitandukanye kugira ngo agende atubwira kuko ayo magambo niba yaturutse mu zindi ndimi murakoze cyane Aldo kuba witabiriye ikiganiro cyacu tuzongere rero tubane ikindi gihe murakoze namwe kuba mwadukurikiye mukomeze musubscribe kuri iyi channel yacu
mukore likes, comment, kandi nuwa bafite irindi liste kuko liste ni nini cyane nawe yayitugezaho kandi nawe tukamutumira akaza kutuganiriza. Murakoze cyane murabeho.